kugira rero ubumenyi butandukanye kandi bushyashya ubugomba n'ubundi gushakira hose. Niyo mpamvu nagwitemo na Beni 22 iyi ni channel yindi ikugeza andi masomo atandukanye. Nawe kandi subscribe nkuko nanjye nabikoze, ubundi dukomeze twihugure nyine mu buryo butandukanye kandi tubona n'ibindi byinshi bitandukanye, kuko kwa Beni 22 hariho n'andi masomo atandukanye uretse n'igikoni umuvuduko ukabije w'amaraso cyangwa se hypertension nkuko byumva mu ndimi z'amahanga ni indwara. Ikindi kandi noneho ni imwe mu ndwara zibasira umutima, ni imwe mu ndwara imaze kuzaza benshi. Bivuga rero mu gihe umutima uterera ku gipimo kirenze icyagenwe. Ahangaha bivuze ko amaraso anyura mu mijyana agendera ku muvuduko ukabije ugereranyije n'usanzwe. Ushobora kwibaza uti ni gute bapima umuvuduko w'amaraso? Ni igihe umutima wawe nyine utera wohereza mu bice bitandukanye by'umubiri amaraso meza binyujije mu mijyana. Iyo rero imbaraga umutima ukoresha ni nyinshi biruta za zindi zisanzwe amaraso agendera kuri umuvuduko bavuga ko uri hejuru. Usanzwe rero bapimira kwa muganga bakubwira bati warengeje kino gipimo. Hari igihe usanga ari 120/80, icyo ni igipimo cyoroshye cyemeye. Ariko iyo byarenze 140/90, bivuze ko umuntu afite uburwayi bw'umuvuduko udasanzwe w'amaraso. Hanyuma noneho tudatinze reka turebe noneho ngo ni iki gitera iyi ndwara. Hari impamvu zitandukanye nyinshi zishobora gutera umuvuduko ukabije w'amaraso. Haba imyitwarire yawe, ni ukuvuga nyine uko witwara, cyane cyane ukubaho, ibyurya n'ibyunywa biza ku mwanya wa mbere mu gutera iyi ndwara. Hari zimwe rero mu mpamvu zishobora kuyitera zinazwi. Iya mbere ni uko ushobora kuyikomora ku babyeyi cyangwa se indwara ikagendeza uko ugenda ugana mu zabukuru, akenshi bikaza hejuru y'imyaka 45. Warayikomoye ku babyeyi bigeze kuyirwara nawe icyo gihe ukayirwara. Kuba none ufite ibiro byinshi cyangwa se ufite umubyibuho ukabije, uko ugenda ubyibuha cyane niko ukenera amaraso menshi kugira ngo ugeze umwuka mwiza wa oxygene mu bindi bice bitandukanye by'umubiri wacu. Uko umubiri ukenera ayo maraso menshi niko n'umuvuduko mu mijyana wiyongera. Ikindi ushobora kubitera ni ukunywa itabi. Itabi kuko rizwiho kongera ako kanya nyine umuvuduko w'amaraso nyuma yo kurinywa. Ikindi ni uko bimwe mu bigize itabi bizwiho kwangiza imijyana, ni ukuvuga udutsi duto cyane tuvana amaraso mu mutima tuyajyana mu bice bitandukanye by'umubiri. Itabi rero rituma imijyana iba mito cyane bigatuma umuvuduko wiyongera. Icya gatatu ni ukunywa inzoga nyinshi, nabyo bishobora kubitera. Kurya umunyu mwinshi kuko ntabwo ugomba burya kurenza amagarama 5 ku munsi nk'uko ishami ry'umuryango umubyeyi ryita ku buzima OMS ribisaba. Hanyuma kurya kenshi kandi ukarya ibiryo byinshi birimo amavuta menshi bishobora kubitera. Kudakora imyitozo ngororamubiri sport, guhora uhangayitse cyane ufite stress bishobora gutuma amaraso yawe ahora ku muvuduko uri hejuru buri gihe. Kuba urwaye indwara nka diabete, impyiko ndetse no kubura ibitotsi bishobora gutera umuvuduko uri hejuru w'amaraso. Hari noneho kuba uri gukoresha imiti imwe n'imwe. Hari iyo twavuga ni nk'imiti iringaniza urubyaro ishobora gutera icyo kibazo, imiti y'ibicurane, imiti ifungura imyanya y'ubuhumekero, imiti ikiza ububabare ndetse n'indi umuntu atarondora aka kanya. Ikindi none nakubwira ni uko bishobora kuba byaterwa no gukoresha ibiyobyabwenge bimwe na bimwe nka kokayine cyangwa se ibindi bitandukanye byongera mu buryo bukomeye umuvuduko w'amaraso. Urumva ko izo ni impamvu zishobora gutera kugira umuvuduko w'amaraso. Niba warasanze ufite urebe ko nta mpamvu n'imwe iri muso maze ukubwira. Hari noneho rero bimwe cyangwa se ibyo uzakora kugira ngo wirinde wa muvuduko uri hejuru w'amaraso ni ibihe rero? Uretse ko hari n'ibintu by'ingenzi ugomba kumenya bishobora kugaragaza nyine ko ufite umuvuduko ukabije w'amaraso. Hari ukuribwa umutwe, hari ukuzungera, kugira ikizungera cya buri kanya, kumva ufite ubwoba cyangwa se udatuje muri wowe, guhumeka insigane,
rimwe na rimwe ukava n'imyuna. Akenshi rero ibi ntabwo bita bigaragara cyane, ubwo bitangira kugaragara uko indwara igeze ku rwego rukabije. Nirye none ushobora kujya kwa muganga, kugana kwa muganga. Ni byiza ubundi kujya kwa muganga ukisuzumisha nibura inshuro imwe cyangwa se ebyiri mu mwaka. Niba ugejeje imyaka 18 naho niba uri hejuru imyaka 40 ukabikora byibura inshuro nk'imwe cyangwa se zirenze nyinshi mu mwaka. Ukwivurwa rero ni ukugusuzuma, muganga aragusuzuma akemeza ko ufite ubwo burwayi bw'umuvuduko ukabije amaraso, akakwandikira imiti. Ntugomba na rimwe rero gufata imiti y'umutima utandikiwe na muganga nyuma yo kwisuzumisha. Reka noneho turebe ngo twayirinda gute. Nk'uko iyi ndwara akenshi rero ituruka ku myitwarire yawe mu buzima, kuyirinda birashoboka cyane. Bisaba guhindura imwe mu myitwarire ishobora kuyitera. Icya mbere, gabanya cyangwa se ureke gukoresha cyane cyane umunyu mu byo kurya byawe. Utabishoboye wagerageza kugabanya uwo wajya gufata, cyane cyane wa wundi mubisi ukawugabanya. Si byo gusa, kuko n'ibyo kurya bitunganyirizwa mu nganda burya byongewe mu munyu nabyo urabigabanya. Reka itabi niyo warinywaga ubwaryo, uretse no kuba wenda naterwa uburwayi bw'ibihaha rinatera imikorere mibi y'umutima. Kora imyitozo ngororamubiri, utware igare, woge cyangwa se ugende n'amaguru kenshi, bizatuma umubiri wawe ubasha gusohora ya myanda iwurimo ndetse n'umunyu mu mubiri ukagabanuka. Bizagufasha no kugabanya cyangwa se kuringaniza ibiro byawe. Gabanya inzoga wanywaga niba ufata nyinshi. Ibipimo byagenewe ni ibirahuri ubundi bibiri by'inzoga ya yindi idakaze, ni ukuvuga itarengeje alukoro 7% ku mugabo ku munsi, cyangwa se ikirahure kimwe ku mugore, kandi byibuza ukagira iminsi 2 cyangwa 3 mu cyumweru udasoma ku nzoga. Gerageza kandi gufata ifunguro rikize ku mboga n'imbuto buri munsi, niba ngombwa aba ari byo ugira byinshi ku ifunguro ryawe. Birazwi ko imbuto nyine zijyana uruhare mu kurwanya indwara z'umutima zinyuranye. Amavuta aboneka mu mafi akize kuri omega 3. Izi ntungamubiri ni urukingo rwiza rw'indwara z'umutima. Ifi nka sardine cyangwa se izindi zikize kuri aya mavuta wajya uzihatira mu kuzirya. Gerageza kandi kubaho ubuzima butagira stress. Uruhuke bihagije, uryame usinzire, wishimire ubuzima ubayeho, unyurwe n'uko ubayeho, ugabanye amahane no guhangayika, ugabanye umushiha. Muri make ugire umutima utuje. Bizagufasha kwirinda kuba wagira ikibazo cy'umuvuduko uri hejuru w'amaraso. Ni byinshi nabwira rero kuri iyi ndwara. Reka nsoreze aha ngaha kumubwira nti tuzasubire ubutaha, kandi nawe niba utarakanda kuri subscribe wibuke kuyikandaho kugira ngo ibiganiro bitandukanye bya Hot 250 TV yacu yizewe bitazajya bigucika. Njye nitwa Isabelle Dusengimana, mbashimiye mbayitiramo Beni 22 cyangwa se Beni 22. Chano nziza wakora amasomo atandukanye, uyisure urebe video ziriho, hanyuma rero ukande no kuri subscribe. Mugire ibihe byiza, ndabakunda kandi. Bye bye.